Ntabwo nshaka ko batwumva, ariko iryo shibaniro waba ugiye Ubwo wimvuna rero pe, wimvuna. Niba wumva bitakurimo, isohokere wigendere. Gende nijoro koko? None njyewe urumva ndi bugenze neza? N'imbwa uzi ziba hano hanze. Ndakugira inama ntunyumve, nakubwiye ibishoboka wabyanze. Mvira mu nzu ugende rero, njyewe sinshoboye kukuraza muri salo yanjye rwose. Rega ntabwo ndi igisambo. Ntabwo nkubwiye kuri bunyibe, njyewe ibyo nakubwiye wabyumvishe. Ese wambabariye koko mwirariramo? Ako se uri muzima cyangwa? Basi se ntabwo uzabwira? Bimeze bite se kuje hano? Nyine nagize ikibazo nagiranye na mama. Uzi ko se cyagenda namwatsa gushya ko kujya kureba umupira? Twagiyeyo, nyuma haza abahanzi turabareba, nyine ninda gutaha. None nageze mu rugo bafunze, arambwira ngo ndari ahantu aho nari mvuye. Ye, izi saha ubwo wari ukireba abahanzi, wari ukireba n'umupira? Nyine twarebye umupira urangiye hajyaho abahanzi, ndavuga ati rero sintahe ikirori kitarangiye, kuko n'ubundi sinari kwitahana abantu twajyanye mbasize. Rero bo turatahana, ngeze mu rugo arambwira ngo ndasubira ahantu nari. Ku Mana yanjye, nyoko we ntabwo muzi ko akaze? Ubwo wumva uri butahe iri joro ukamugera imbere gute? Ni ubwa mbere se ubundi? Nyine nuko nari nzi ko yampaye agahushya, nyine nta kibazo. Nese yaraguye agahushya ko kujya kurarayo cyangwa kujya Ese gutaha sinatashye? igihe ushakiye? Reka jya umenya yuko ugitaha iwanyu, uzajya utaha amasaha ushakiye mu gihe uzaba utaha iwawe. None nagiye mbigenze ne? Njyewe urabona najya imbere ya Marita, jyewe nkajya kumubwira ngo nakubabarire? Uramenye, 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 ni inshuti yanjye, ariko ntabwo namugera imbere. Nyine ntacyo, ntumusabe imbabazi, ariko basi bwa rimwe mpa ahantu ndi burare. Nushaka umbwira ndare hano mu ntebe, basi tuzagende mu gitondo umunsabire imbabazi. Ubwo se amenye ko nakuraranye ntabimubwiye, ibyo byurumva byakwitwa iki? Si muri inshuti se? Nyine we wareba ukuntu umubwira. Ego, umva, jya umenya neza yuko umwana w'umuntu ari umwana w'umuntu, ntukabwe ngo inshuti. Inshuti se ubu ngubu ashobora kuvuga ngo kuki ngo nemeye kuza kurara iwanjye, ngo simuhamagare ngo mbimumenyeshe, ugasanga bigiye kuvamo intonganya. Wa mwana we, mbabarira winteze ibibazo. Ese ubu ndarara hanze kuko ubwo ibisimba bindiyeho waba Kuki uri inshuti? utamwinginze ko ari umubyeyi wawe? Kuki utamwinginze? Ntakoma, uzi ko nakomanze amasaha 2, niyo mpamvu urigana natinze cyane. None se giza akubwira ngo genda cyangwa? Yambwiye ngo subira aho wari uri, ngo nsubire ahantu narindi, wumve ko nafuguwe no ku gipangu ntibanakome none. None kubizi iyi nzu tubamo, reba abana mfite ukuntu bangana, uburiri bararaho urabuzi, uburyo baba baryamye nawe urabizi. Nese ubu uragira ngo nkuraze he koko? Basi ntacyo, niyo narara nicaye hano mu ntebe basi. Urara mu ntebe se wiyorose iki, ko nta kindi kintu cyo ku ruhande cyo kwiyorosa gihari? Nta kibazo wo kurara hanze pe, yerekana irare mu ntebe. Nese ubundi ko wakuze, wabaye umuntu w'umugabo, wazaretse kujya utaha iwanyu ukagenda ugashaka ahantu uba, ukishaka ibiraka, noneho ukitunga ukibana? Nimbona amafaranga nyine nzagenda, uzi ko byose bisaba amafaranga. Ese amafaranga azakwizanira iwanyu? None se jya Umuntu w'umusore ni uwo kuba agitaha iwabo agakomanga bakamubwira nasubireyo? Nzi ko mama atareka ngo njye gukora, arambwira ngo wikivunisha, ngo uracyafite ibintu nk'ibyo, nawe ubwo yatuma agenda pe. Noneho urumva ufite ubuhe bwenge niba akubwira ngo wikwivunisha kandi wataha bitinze akakubwira ngo subira aho uvuye? Ubwo uri kumva wowe ufite ubuhe bwenge? Nyine nanjye ubwo nafashe Uzi ko isomo. najyaga mbona ugira ubwenge buzima, ariko ntabwo koko. Kandi nawe utangiye kunsomera. Oya rwose, umuntu w'umusore nkawe, umusore mwiza rwose, reba ukuntu usa, reba ukuntu ungana, ukaba ugitaha iwanyu, warangiza ngo mama wawe ngo ntugakore, nawe ukabyemera. Nese ubu ntabwo uzashaka umugore? Nzamushaka. None uzamushaka wirwa iwanyu, mama we azamugutungira? Nzaba narabonye akazi nyine. Ko ntawe rwose. Umva, ubwo rero jyewe pe, umva nkubwizwe, nta hantu mfite ho kukuraza. Sinakubwira, hano mu ntebe hari umuntu uharara koko? Nkurikira wumve, njyewe rwose ahantu muri izi ntebe sinahakuraza. Ubu hagize umuntu uzinduka akabona wararyamye mu ntebe, yavuga ko njyewe ndi mu ntoki ukuryamisha mu ntebe. N'ubundi do njyewe uri kumbona ahangaha rwose, buriya muri iyi minsi maze iminsi rwose nifitiye ibintu by'ubwoba binkanga mu cyumba cyanjye. Nibamo abadayimoni simbizi, nsigaye ndota nabi, ndaryama nazimya amatara nkatangira kubona ibintu by'umukara. Kuva warebye filime nyine ziteye ubwoba. Nta filime mba narebye pe. Wa mwana ubu kuko uzi nirwa niyirukira, ubu njyewe ibintu byo kureba filime nabivamo? Ese ubwo ibyo ni ibiki? Ntabwo mbizi nyine. Ubwo ngubwo wenda uyu munsi hari nshobora kuryama nkasinzira. Ubwo rero uremera nyine ubwo ngubwo uze undaze hariya mu cyumba cyanjye, kandi ubwo uragerageza uburyo rwose biba ibanga, ku buryo nta n'umwana wa hano uri bubone uhasohotse. Icyumba cyawe? He. Kuko rwose hagize umuntu umenya ko twararanye nawe, bitekerezeho. Waretse nkiryamira mu cyumba? Ni ukuri ntabwo ari ngombwa. Aha ngaha se urirose iki? Ntacyo, niyo narara Nta nicaye shuka pe. mfite. Niyo narara nicaye. Oya rero. Ariko Nanjye mu cyumba nanone. sinabyemera. Niba utemera kuza kundaza, ubwo usohoke utahe ujye gusaba imbabazi mama wawe. Mama we yatanyica. Nuko Uba bimeze ubona rero. ukuntu agira amahane. Okay, ubwo ubundi ibintu ni bibiri: urahitamo kurara hanze cyangwa kuza kundaza. Dore buranije rwose, windaza nicaye. Wakize impuhwe ko Nta kuri bwoba. inshuti na mama kuva Ariko kera. ubu izo si impuhwe nkugiriye. Tekereza kuba nemeye kujya, kuba ugiye kujya ku gahanga kanjye, ukaba ugiye kuza ukarara ahangaha, nkaba ntahamagaye mama wawe ngo mubwire ko uraye aha. Aramutse abimenye naba nshwanye n'inshuti yanjye. None wowe wazambera inshuti ko naba nshwanye n'inshuti yanjye kandi tunaturanye? Reka, mu cyumba naho n'ubu kuri njye namenyereye kwiraza pe. Ndetse ufite ikihe kibazo? Uri mukuru, reba ukuntu ungana, urabona utamaze kuba agasore keza? Ese ubwo ufite ubwoba bw'iki? Ufite ubwoba nyine bwo kurara n'undi muntu tudahuje igitsina. Uri kumva haba iki? Hmm? Uri kumva haba iki? Reka, aho hantu haba ibintu byinshi. None se ikibazo cyaba ari ikihe? Uri mukuru, nanjye nkaba ndi mukuru se. None se urumva ufite ubuhe bwoba? Mfite ubwoba bw'ibintu Ahubwo byabaho. Urumva ko ahubwo ufite ubwenge si kumbi n'ibyo watinyaga. Humura, humura rwose. Ubu so ntagifite itoto rito nk'iry'abana bato. None se ufite ikihe kibazo? Ngibaze mu cyumba cyawe, ibaze rero umugabo wawe yaraje akavuga ngo naraye mu cyumba cyiwe. Ah, nta mugabo uri buze, nta na gahunda ufite yo kuza. We wigira ikibazo, mu gitondo ndabyuka ndebe ko abana babyutse, hanyuma ngusore nawe tugende. Ubwo aho uri bubwire nyoko ko waraye ntuhambaze. Ariko uzaza kunsaba imbabazi. Nzaza gusaba imbabazi njye? Mama wazabwira ko nabibona bibwiwe n'iki? Oya, hari ukuntu azatavuga ngo akaguhamagara. Suzi ko si inshuti zigirana inama, akaguhamagara ngo none umwana wanjye ngo arananiye, asigara arara mu gasozi, akavuga ati rero mushyiriremo impuhwe, ubwo wasanga ari ubwoba bwabimuteye, ukamubeshya gutyo ukareba. Wenda ibyo nabivuga pe, ariko kuvuga ko nigeze amenya n'inkuru zawe cyangwa Oya, kubona ibyo sinshobora. ntabwo mbikubwiye, kuko nanjye yahita anyica we amenye noneho. Nuko rero ubwo uri kumva ko ubwo umugambi ni ubu. Dore buranije rwose pe, buriya rwose numva ntangiye no gusinzira jye, iyo ibitotsi binyishe n'umutwe urandya. Ikibazo reka nifite ubwoba bwo kurara mu cyumba. Wambwiye ko utari umwana, nanjye nta kibazo mfite. None se uri gutinya kujya mu cyumba cyanjye kugira ngo bitagenda bite? Si ukugira ngo dusakuze abana batwumve kwe? Nta, ntabwo nshaka ko batwumva, ariko iryo shibaniro waba ugiye Ngo wimvuna rero pe, wimvuna. Niba wumva bitakurimo, isohokere wigendere. Genda nijoro koko? None njyewe urumva ndi bugenze nte? N'imbwa uzi ziba hano hanze. Ndakugira inama ntunyumve, nakubwiye ibishoboka wabyanze. Mvira mu nzu ugende rero, njyewe sinshoboye kukuraza muri salo yanjye rwose. Reka, ntabwo ndi igisambo. Ntabwo nkubwiye kuri bunyibe, njyewe ibyo nakubwiye wabyumvishe. Ese wambabariye koko mwirabiramo hano? Ako se uri muzima cyangwa? Basi ntabwo uzabwira mama? Ariko urabona ndi umwana wo kujya kubwira nyoko ibyo bintu? Kandi mama niwe unyicishije. Nabihera he? Niwe pe, nta wundi. Wicishije ate se? Ngende umwicanyi? Oya, niwe ubinshoyemo, si ubinshoremo. Ni ubwa mbere se wundi ubikoze? Ah. Ntabwo ari ubwa kabiri bwonyine se, nawe ugiye kubikora. None ukumva si byo birenze, ni uko biza n'ubundi bigenda biza gake gake. Kabiri wumva ari Ikindi kenshi. kandi izindi nshuro rwose ushobora noneho kujya uza wisanzuye. Aha. Bitekerezeho, kuko mfite iminota mike hano rwose, ndi kumva ndi gusinzira, kandi ikindi ejo nifitiye akazi. Ubwo sinzi rero, ntabwo nari mbifite muri gahunda, sinari nzi ko uri buze. Wiraza unyicaje rero. Koko mama agiye gutuma kuko sinzongera kureba match. Wanizere ko urangije kubitekerezaho. Ese nabigenza ntarara hanze se? Kandi ikindi gihe sinyenderana n'abantu barakaye. Oya, ndishimye. Ugomba Mbe. kuba umeze neza, wishimye. Ibintu by'imijinya n'imishiha ubisiga aha ngaha. Nibitaba ibyo, ngenda ngusohora rwose. Nta kibazo nyine, ubwo ngiye kurara nkubana kubera mama. Kubana si kubana, cyangwa kwegera umwana. Abantu ndabazi, abasore b'iyi minsi ni mwe babi. Ko ntabwo nabishakaga kugira ngo pe. Se Ukuri ntabwo bari ibyo abasaza bintu ngo ni nabishakaga. basohoye n'ikintu bagishoboye. Reka, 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 reka! Abana, mama wawe nuko atakubwira, ariko buraso rwose yacitse amazi. Oya, nako ibyo tubireke, reka ndebe ibimbabaje aka kanya ngo tugende rero. Si ntuzi aho ndarasa ubundi, ndenda mpakurangira inzu, hari ahantu uyobewe? Kuri nuko natabishakaga, ariko sinarara hanze. Kana k'umuturanyi, nabigenza nte? Nanjye sinayirukaga umugabo di, ndare numva nakuka k'amaraso matoya awe.